Ndi Papa Sava. Ati bakenyemuye sha. Bakora. Murakoze cyane mama. Bakenyemuye pe. Yewe umva rero dati, nzahaza umusiba ejo. Makuru uzambera akana keza unsigarire ku rugo. Nzagerageza mama Sava. Ntuzarangara. Oya, ntabwo uyu mwana ajya arangara. Kuva yagera hano rwose naramushimye, nta burangare bundi agira. Ngaho reka rero, reka ngende. Urugendo rwiza. Yego, murakoze cyane. Nta kibazo agira rwose. Naho se mama Sava? Karame. Wagize ngo se genda kurenza natwe ngo akazi araba ari indyankurye, kandi ndumva mu ruhago rwose bicika. Reka njye kwihagarika, hanyuma nanjye njye kugakomeza. Ubwo ntugeza no kuri moto? Oya, kuri moto ijyane, urumva nanjye byazanyemo kajaganya. Genda ahubwo. Ngaho reka ngende. Uzabahige. Nzabahiga nta Ariko ndanakuzi n'ubundi burya ujya uba uwa mbere da. Reka nanjye nikize ibi by'umubiri, hari igihe uruhago rwose rutamaza abagabo. Niko dati. Urampamagaye muzanira amazi yo gukaraba? Mva nkubwire. Niko ye nyine, bya bintu nigeze kukongorera urabyibuka nyine? Urabona nyine igihe ni iki ngiki, nicyo gihe cyiza wabimpa nkabikenyereraho nkajya ku kazi mfite umutima mwiza. Oya rwose papa Sava, kandi naraguhakaniye kuva kera. Mbabarira rwose, ntabwo byakunda. Oya, oya ni oya. Oya, ariko ntabwo wavuga ngo oya. Ako se hari ikibazo gihari se? Mama Sava ntakubwiye ko atazagaruka vuba nyine? Nawe erega umuntu aba yinginga ababaye sha igikobwa, eh? Oya rwose papa Sava, ntabwo bishoboka papa Sava, kandi naraguhakaniye. Ariko dati, ni ukubera iki koko ubu nagusaba serivisi uyifite, nkayigusaba rimwe, nkayigusaba kabiri, nkayigusaba gatatu, Oya. ukanga? Ni ukubera Oya iki? rwose papa Sava. Oya, oya, kubera iki wowe wigira utyo kandi ukuze? Igira hino mwumve nkubwire, igira hino. Urumva, Erega nanjye burya ndakuze, burya ubwo mbona ndakuze kandi nzi ubwenge pe. Burya ndabizi ko amatama amasa adasabira nk'igisigara, niyo mpamvu mba nagize ko nkubikira. Uroya aka ni agahimbazamusyi kawe, nubwo ingasire itarakoma ku rusyo ngo bihwane, ni ukubera icyubahiro nkugomba. Akira nake. Ntabwo bishoboka papa Sava, mbabarira rwose, ntabwo bishoboka. Niba narakubwiye oya ni oya, ntabwo bishoboka papa Iki Sava. cyubahiro nguhaye se ntabwo ucyemera? Ntabwo nkemeye. Akwiri ni ishyano. Ariko ubundi kabiri kangahe mu rugo rwanjye binsaba ko ngomba gusabiriza njyewe? Noneho nka nyiri urugo ndategetse ngo canga winjire mu nzu. Ariko si ubundi papa Sava, ku buryo wumva naza gusigara ku rugo mugashaka kumfata nk'indaya uko mwiboneye? Ariko sindayagiye, niba nari ngwaye agahimbazamusyi nkubwe, ariko ntisimba no kuza nk'ivanjiri. Kuki uba utumva icyo umuntu asaba? Ndavuze ngo nyura hano winjire, nyura hano. Ndekura papa Sava, ndekura. Ndavuze ngo njye narakubwiye ngo ni n'ikindi gihe nta wundi muntu wigeze aza ahangaha, niyo wazana runubi cyangwa inyundo ngo agire icyo ajyana noneho agiheza. Niko nkubwiye ngiye papa Sava. Oya, njye noneho njye reka nkubwire rero, reka n'ikindi gihe papa Sava, urumva, reka nkubwire njyewe n'ikindi gihe n'abajura b'itindo n'abiki, nta n'umwe wigeze yinjira ahangaha ngo agire ikintu akuramo. None hano ko amasize amahoro, bigenze bite kandi? Amahoro avuye he? Amahoro yava he? Uhazana abatera intugunda, amahoro yava he hano? Ntabwo ubibona ubu? Ntabwo ubibona wowe? Nese bigenze bite? Bigenze bite? Ntubibona? Ntubibona? Ntabyo ubona? Dati, bigenze bite? Ndavuze ngo ziba aho ngaho, ndavuga nawe ukavuga nyine iki? Ariko abana b'ubu ngubu umuntu azabagira ate mwa bantu mwe? Njye narumiwe ko ntabwo dusezeranyeho hariyo ugiye ku kazi, ntabwo nkubwiye nti nanjye hepfo bimeze nabi, reka njye kwihagarika. Nkagenda ngiye kwihagarika, nakubanuka nje mu nzu nkakubitana n'uyu do urupfu rumba yari ayatwaye neza neza. Niko sara, niko ngaho ngaho fata ubwangaze, yari kuzagukiza ukabaho ugakira. Dati, koko? Ariko Ariko iki? Ceceka! Navuze ngo amarira yanyu uze kuyarira warangije gusohoka muri uru rugo. Nakoreka nze. Ariko se Papa Sava? Iki? Waje tukabanza tukabivugaho, ukareka kuvuga. Iyo nafashe umwanzuro mba nawufashe, ibyo si byo byawe. Dufata umwanzuro ugenda ute? Reka tubiganireho. Ndakubwiye ngo nawe niba umushyigikiye, mwese muvane muri uru rugo mugende. Ndategetse kandi ntabwo ndimo gusaza. Ese Papa Sava, ubu duhane cyane natwe tube nkawe? Reka basi wikosoze ikosa irindi. Umva rero, reka nkubwire wa mugore we, utagira amagambo menshi uzana. Uramuka umushyigikiye nawe murajyana kuri uyu munsi. Nta oya, tubyumvikaneho. Ndako urahigeza ataba mugari, ataba mugari, ataba mugari. Nese dati, byagenze bite ko? Urabona. Kuko navuze ngo ceceka, amarira usigaranye ashoke warangije gusohoka ahangaha kwa Papa Sava. Nta soni? Nese ko musigaranye, baretse akambwira uko byagenze. Akubwira iki ariko wowe? Dati, mbwira byagenze. Urashaka ko akubwira iki? Njyewe navuze ngo niba umushyigikiye murajyana. Ugenda uzana abajura, uzana abajura, uzana abajura ahangaha, ngaburira, murya, musuragura, munyuzuriza umusarane, ngo uramubaza iki? Urashaka umutagatifuza se? Nibyo ushaka? Njyewe ndavuze ngo iyo navuze mbana wumva. Reka nze nkwereke. Papa Sava. Ni iki ariko? Datuza gato basi, tubanze tuganire nawe, noneho tumusezerere neza none. Urashaka kumugira umutagatifu se? Umva, niba adashaka no kugenda, ndakubwiye ngo aragenda. Si ibyawe ibi, si byo byari bisigaye. Fata ujyane na Nasi yakariso si ya Papa Sava? Iyi. Iyi kariso ntabwo ari iyawe? Ariko ibyo ari byo byose, nubwo yaba iyanjye yanagenda, nabwo ntabwo ikuburanira. Umvire mu rugo nanjye uyu munsi. Niba ari woya, navuze nanjye ngo woya, jamais du tout. Amvire mu rugo agende, urumva neza? Bota. Tugende. Ko hari umuntu ntegereje ra? Hari umuntu ntegereje umanutse hano hepfo. Ahubwo njyaniye kasike. Uyu muharuro se ntujya kwa Papa Sava? Urahazi? Ndahazi, si hepfo aha ngaha? Wamumbwiriye ko cyangwa uza akumpera kasike uze twigendere. Reka nze mukubwirire. Reka njye kwihagarika, hanyuma nanjye njye kugakomeza. Si ubwo ntugeza no kuri moto? Oya, kuri moto ijyane. Urumva nanjye byazanyemo kajaganya. Genda ahubwo. Ngaho reka ngende. Uzabahige. Ariko ho ndakuzi, nta wakwigereranyaho da. Ariko Papa Sava. Iki? Ko twavanye muri dushe tukambarana, wasubiye mu isume gute? Ngo iki? Wasubiye kwambara isume gute? Ngo iki? Wasubiye mu isume n'isengeri gute? None ni kuba umuntu yoze, ushatse kuvuga ngo ntabwo yakumva yanduye, noneho akongera akikunyura se? Wakongera ukikunyura, urumva? Ariko Papa Sava, wabanje muri wowe ukabanza ukareka ibintu burimo. Mama Sava, munyaruka, dore umumotari wamukereje, dore ahagaze hariya, arambwiye ngo ntimubwire umudamu winjiye aha ngo aze bagende. Wowe se ni iki? Ariko nk'ubwo urabona ukuntu baje witura mu rugo rw'umuntu, boshye isenene zo ku rugaryi. Wigeze usuhuza cyangwa wigeze ukomanga? Nta soni? Subirayo. Ariko si wowe utankandagira. Se Papa Sava, ako si agakingirizo? Agakingirizo? Ariko wowe waje hano wigize iposita, none akazi karabuze, wigize ushinzwe ibarura. Niba ugutumye iperereza muri uru rugo wowe? Aha wa mugani.